umbabarire mama, umbabarire kuko ntabashije kuba umwana uguteye ishema. Nanjye sinjye, wenda nugushaka kw'Imana yo irema uko ishaka. Umbabarire, sinigeze mvamo uwo wifuzaga ko naba we. Wenda wifuzaga ko nzavamo umusore mwiza, nkakuzanira umukazana, nkakubyarira abuzukuru. Ariko umbabarire mama, kuko ntibyashobotse. Umbabarire ahari naragutengushye, ariko nanjye sinjye niko navutse. Aya ni amwe mu magambo aturuka mu kanwa k'uyu mugabo w'imyaka 35. Ni umusore wo mu kigero cy'imyaka 35, yitwa Alex. Ariho arahumeka, ni muzima, ariko avuga ko ubuzima bwe busa nk'aho ari igice, ntibwuzuye. Ku myaka ye ati nakabaye mfite umugore n'abana, ariko rwose ntibyashoboka kuko navutse mu buryo budasanzwe, budasa nk'ubw'abandi. Rimwe na rimwe hari igihe amarira aribwo buryo bwonyine amaso yawe yakoresha kugira ngo nayo avuge icyo umuntu utabasha kuvuga, ariko umutima niwo wabasha gusobanura ibyiyumviro bya muntu. Ubwo Legacy Media yasuraga Alex, yatubwiye ko tutabasha kumva uko yiyumva. Ati nakifuje kuguha ububabare niyumvamo byibuze akanya gato cyane, ntagamije kukubabaza, ahubwo ngamije ko wumva uko nanjye niyumva, uko merewe, uko mbayeho. ubumuga bwanjye ndi uruhinja nyine, umvaga nyine kumwe ngo uruhinja rwaruvaga rufite ko wakunda uruhinja rwagiraga kudoha kugira nyine uru ruhinja rumwe rugira rugiye kugira, niho uburwayi bwanjye bwatangiye kuza. Mu buhinja bwanjye mbega niho uburwayi bwafashe, ntabwo nigeze nambuka nk'abandi. Wamajije gukura kubera ko byagufasha ungana gute? Kubera mu buhinja bwanjye nyine niho indwara yaje, none uko namye meze nyine. Alex ni umugabo uramutse umwitegereje mu maso afite agahinda kenshi, atatewe nanjye cyangwa wowe, ahubwo ni agahinda amaranye imyaka 35, ari nayo myaka ye y'ubuzima amaze ku isi. Abayeho atabasha guhagarara nkawe cyangwa ngo ajye aho ashaka nkatwe twese. Kuvuga ko biramugora, ntacyo akora, nta n'icyo atunze, ariko afite icyizere n'ubwenge ashingiraho agumana icyizere cy'ubuzima. Mushiki we niwe muryango afite. Mama tukimara kumenya ubwenge yatubwiraga ukuntu yavutse, ubundi ngo yavutse ari uruhinja nk'abandi, ubundi ukakura mutwe ukazajya ukura. Mama rero ngo ajya kumukingiza, abandi bagore ngo bakamubwira ngo iki ntiyagiye ibere ngo ari we yakicuje cyangwa akakicamo kimwe. Fatira ngo mikoro ntacyo. Yego. Nuko mama ajya agatubwira. Ubwo rero ukakura nyine umutwe ukazajya ukura, nuko twabyutse natwe tumubona. Kubera iki bamubwiraga ayo magambo? Oya ni mama yabwiraga twebwe. Mama yabwiraga ngo yatubwiraga ko nyine yamubyara uruhinja nk'abandi, ukakura umutwe ukagenda ukura. Yajya kumukingiza, abandi babyeyi bakamubwira ngo ari we ntiyamuhibere ngo bamwice. Nuko twabyumvaga. Ibyo ntabwo byabakomerekeje ku mutima? Oya, ntacyo byadutwaye. Biso mu buzima busanzwe mubayeho muti? Twebwe tubayeho nyine tuca inshuro, tukaza tugashakira icyo uyibana n'ubumuga arya, nuko tubayeho tukanahinga. Ubu afite imyaka ingahe? 35. Afite 35. Ubu konzi ko umusore ugize imyaka 35 aba yitegura wenda ko yakubaka urugo rwe,
we hari icyo mwamwumva yabivugaho cyangwa icyo mwamumutegurira ubu si ubwo urabona yashobora umugore akareka nta mugore yashobora kuki uvuga ko nta mugore yashobora nk'uko abana n'ubumuga ese nta bantu babana n'ubumuga bafite abagore yego ubumuga buratandukanye ni nk'iki atashobora gukora ku mufasha we ubona ubu urabona yashobora kumugira cyangwa kumuhahira ntabwo yabishobora nta kintu se mujya mubiganiraho nawe wenda cyangwa ngo bibaganirizeho biregise kubw'ubuzima bwiwe wenda kumva ko cyangwa kubyara akana akeneye umugore he nta mugore regisi yashobora aya ntabwo ajya abivugaho se reka ukabona atabishobora waruvuze rero ko muca inshuro mukabasha kuzana mugateka akarya nk'iyo nshuro itabonetse bigenda bite inshuro hagiye tuba twiyeranje twahinze nk'ubwumbati n'ubujumba tukaba aribwo twiyeranjamo ntabwo se mwe mwaragerageje no kujya kwa muganga ngo murebe ko ari cyo bamukorera kera tutarahunga niho bajyaga bamujyana baramuvuza biranga aho tuhungukiye nta wongeye kubigerageza Alex nyuma yo kuvuka akisanga hari ibice by'umubiri we bidakura ababyeyi be baramutaye bigira i Bugande bamutana n'abavandimwe be 5 ubuzima ntibumworoheye igare rye ryamufashaga kugenda imyaka nayo iba 2 ryarangiritse ku buryo kurisana bidashoboka ubu nta kagare akeneye ko kuba yagendaho igare arikeneye iryo afite ryarapfuye iryo afite ryarapfuye igare arikeneye aha akeneye igare ubwo ugiye kumbwira no mu bindi bintu wenda ubona mukeneye ahangaha mu rugo bisabwa byo mukenera mu buzima bwa buri munsi nawe ubona akeneye nibyo nshaka kunambwiza ndahari ikintu kitugora ni mu mirire mirire irabagora gute ibyo kurya tubona tuvuye ku bicishuro nko kwa muturage nabo mugize icyo mudufasha nyine mwadufasha ikindi mukenera wumva gikenewe ni iki kintu ariko n'uwatugurira nk'inka nayo twayorora umuntu akabagura nk'inka mukazatubona n'amata mukabona n'amata arayakunda ntacyo komeza aharyamo hameze neza ubundi hari abaje baduha inkunga dukora inzu ariko ntabwo yari bwarangire neza amafaranga baduhaye ahise ashira bita duhagarikira aho rero wowe uri iki cye genda mushiki we ubu uri kwa muganga ni mukuru wanjye yewe ubundi uyu nguyu niwe unkurikira uyu ni uwo gukurikira muri abana bangaho ubundi twebwe uko tuvukana turi 6 undi abana n'ababyeyi b'i Bugande ni ukuvuga ngo ababyeyi barabataye bigira i Bugande ntabwo se bajya babahamagara baraduhamagara batubwira ko bari aho barabahamagara byonyine nta kindi kintu se mujya mwabwira wenda mwamukeneye mwumve ko bagira icyo babafasha ubwo se abantu bari hanze badufasha iki nta kintu bajya badufasha nta kintu bajya badufasha nta kintu bajya babafasha ntabwo ibintu byose mwe murireberera babasigiye se nibura wenda isambu hari imitungo baba barabasigiye ishobora kubafasha mu buzima bwa buri munsi nta mitungo batugiye kagasambu karahari nubwo ari gatoya turagakora uko kangana ubu gasambu mugasangiye muri bangahe twebwe uko nyine tuvukana muri 6 gusura gasambu musangiye muri 6 kangana gute umuntu nyine ahinga akaryonyore kangana urwara n'udakandi isambu y'umuryango wayikora wenyine ese ntabwo mujya muvuga wenda ati murabizi ko mwadusigiye umwana avukanye ubumuga mugerageze mugire udufaranga mwamwoherereza myaka nta n'icumi nk'ibyo bintu se nkaho iyo ubibonye ubyita nk'iki niba umubyeyi yarakubyaye akagutwita byagera hagati akaba yaguta nkanga akagutana n'umwana wavukanye ubumuga wowe bifata nk'iki reka twebwe aratubwira niba dushaka ko badufasha ngo tubasange
twe rero bikatuyobera tukigumira ino nyine tukanga kubakurikira. ase by'ubona babifitemo ubushake bwo kuba mwabasanga kubasanga mu mahanga naka ntabwo twabona tike. kandi ahantu hanze nyine haba ari hanze, ahantu hatari iwanyu uzajya kuba ahantu hatari iwanyu, ntabwo twabakundira twebwe kuva iwacu. ubu nta kintu bashobora kubahereza cyo kurya? nta na kimwe. ubu se Alegisi iyo atabonye wenda nk'ayo mata, atabonye nk'ako kacyayi, bigenda bite? nkanywa amazi akaryama. aha, hari umuntu wari kureba iki kiganiro ushobora kuzagira umutima wo kubafasha, ni nk'igiki wamwisabira cyangwa wamubwira? namusaba ko yadufasha akadufasha tuzadutungisha Alegisi. mubwire nta kibazo. hari umuntu uri kureba iki kiganiro wenda ushobora kuzagira umutima wo kubafasha, ushobora kuzareba ubuzima mubayemo, mubwire ku buzima mubayemo, azagira icyo akora. twebwe ukuntu tubayeho turahinga tukanacishura, ubwo yageze icyo yadufasha natwe tukazaduhaha mu nshuro tukahihorera. ariko icyo kintu ushaka ko bagufasha wanakivuga. niba ari n'uwo murimo ushaka ko bongera bakakugurira uvuge, niba hari n'ikindi nk'uko wavuze ko habonetse nk'inka y'amata byaba ari sawa. turi mu musozo w'ikiganiro rwose, wowe gira icyo umusaba dusoza iki kiganiro. nyine muduhaye inkunga n'amafaranga tukayabona, twagura n'umurimo tukongera ko dufite, tubasha guhinga tugakuramo ibyo twabona byadutosha mu mirire. ngaho hereza Alegisi nawe agira icyo atubwira. Alegisi, dusoza ikiganiro cyacu, hari umuntu ushobora gushaka kugira icyo yagufasha, ni igiki wamubwira? icyo navuga ni uko yafasha nyiramutse ije baba bagize neza, Imana ikabaha n'umugisha, kubera byose ni Imana ibipanga. waravuze ati Imana urasenga? Imana ndasenga cyane. urasenga. ngaho rero dusoza ikiganiro cyacu dusengera, usabire n'umugisha umuntu uzagira icyo agufasha. dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe igere hose, icyo ushaka gikorwe nk'uko gikorwa mu ijuru. ifunguro ridutunga none tubabarire ibicumuro ko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshye, ahubwo dukize